turabashimira buryo ki mukomeje kudukurikirana mu by'ukuri Imana wo mu ijuru kibaho umugisha. Tuje kuganira ku ijambo ry'Imana buryo ki Uwiteka Imana itabara, buryo ki Uwiteka Imana haba mu bibazo haba mu burwayi Imana wo mu ijuru ntabugire kurabaye. Mwemere tubanze dusenga Imana. Uwiteka Imana yacu mu izina rya Yesu turagushimye, tugushimira kwa turinze, tugushimira kwa abanye natwe. Data ushimwa bw'icyubahiro, tweretse irivuga butumwa Mana yo mu ijuru ritubwira buryo kuri Imana itabara, ritubwira buryo kuri Imana ibana n'abantu bose. Ushimwe uhabwe icyubahiro Data. Mana yo mu ijuru ngiye kubwira abantu bawe waremye, ndagira ngo uherekeze irivuga butumwa kandi uduhereze kwihanganira ibitugerageza. Urakoze kubanye natwe mu izina rya Yesu. Amen. Abanyumva haleluya. Haleluya aho muherereye hose, haba muri Afrika hagati, mu bice byo hanze y'igihugu cy'u Rwanda, Amerika, Canada, Oceania, hirya no hino abanyumva. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya rero ni nsukanyo y'abana b'Imana, niyo nsukanyo rwose y'abamenye Imana. Tuje kugira ngo duhumurizanye ku jambo ry'Imana. Waba ufite ikibazo runaka ukumva ko Imana yakwibagiwe, nje kuguhumuriza nkubwira ko mu ijuru hari Imana itabara. Haleluya, haleluya banyumva. Haleluya, mu ijuru hari Imana itabara. Nje kubabwira buryo ki mu ijuru hari Imana itirengagiza bayo. Daniyeli nawe yahuye n'ikigeragezo. Bantu bazi inkuru ya Daniyeli, yahuye n'ikigeragezo. Icyo gihe bamuta mu rwobo rw'intare, ariko kubera Imana yo mu ijuru yizeye, Imana yo mu ijuru yamubaye hafi, Imana yo mu ijuru yajyanye nawe mu rwobo rw'intare, ipfuka iminwa y'intare kugira ngo Uwiteka Imana yigaragaze mu banyamahanga. Haleluya. Wowe uri mu kigeragezo, ndagusabye cyane wiringira Imana yaremye ijuru n'isi. Ntabwo Uwiteka Imana yakwibagiwe. Twumvise inkuru ya Yobu. Yobu yarageragejwe, ahura n'uburwayi, ahura n'ibintu by'ibibembe ku mubiri wiwe, ndetse abana biwe barapfa, ibintu bye byose biragenda. Ariko kuko yakurikiye Imana yo mu ijuru, ntabwo yitaye kujya kuraguza ngo avuge ngo ubwo yarwaye akaremba yajya kubaza abapfumu. Imana yacu rero iyo yubayeho, haba ufite inzara, haba ufite ubushomeri, haba wowe waboshwe n'amadeni, nukuri pe iyo wiringiye Imana Jehova Jire, iyo Mana wiringiye ntabwo ikoze isoni. Haleluya. Icyo nzi neza yuko iyo wiringiye Imana yo mu ijuru iramanuka ikagutabara, kuko ariyo uba wariringiye. Hari inkuru ndende rero umuntu urukunyumva, wowe ufite ikigeragezo, wowe warwaye, ukaba wararwaye kabisa, ukaba uri muri sehashika, ukaba waragiye hanze ku mpamvu z'uburwayi, waba wihebye wabuza yo kuriha ibitaro, waba wihebye wabuze umwuka, waba wihebye wowe urwumekera mu byuma by'abana b'abantu, waba uri mu bitaro udafite uwakugemurira, udafite kugirira neza ngakubwire ngo umeze gute, ndakubwiza ukuri ko nta murwaza mu kigeragezo, nta murwaza mu bitaro by'ikigeragezo. Nyumva wowe emerera Imana ubane nayo. Icyo nzi ko Imana yo mu ijuru izakubera Imana, izakubera umutabazi mu bigeragezo urimo. Rero ndagusabye, reka kwiyeba no kwiganyira, reka kwibaza ngo uzabaho gute, reka kwibaza ngo mbese uzafata diplome gute. Wowe uri kunyumva, wowe uri kumbona kuri kamera, nje kukubwira ko Imana twiringiye itabara, nje kukubwira ko mu ijuru hari Imana. Haleluya. Mu ijuru hari Imana itabara, mu ijuru hari Imana ifite imbaraga. Tufite Imana ya hafi ndetse n'iya kure. Imana tuvuga ntabwo ari Imana yo mu Rwanda gusa, si Imana yo muri Amerika gusa, ahubwo ni Imana ya hafi ndetse n'iya kure.
wowe uri kunyumva uri kure rero Imana tuvuga iri kukureba, Imana tuvuga izi neza yuko ufite ibibazo, ufite ibigeragezo, irazi yuko utukwa buri munsi kubera ijambo ry'Imana, irazi yuko bajya bakunegura, irazi yuko bakubeshyera kuri umurozi, ariko senga uce bugufi. Icyo kigeragezo ufite nta muntu muzagisangira kuko nta murwaza mu kigeragezo. Mwana w'umuntu, mwana w'Imana, garukiraho. Wowe wari wihebye, garukiraho. Reka tufatanye dusome ijambo ry'Imana ryo muri Daniyeli. Mwumva ukuntu Daniyeli yahuye n'ibigeragezo. Uyu mwami Dariyo pinganaga n'abakozi b'Imana, hanyuma uyu mwami Dariyo n'abasirikari biwe bavugaga ko nta mana ibaho, ariko kuko Imana yo mu ijuru ari Imana itihishira, ntabwo ari Imana ikanguzwa n'irinyuguri hoya, ntabwo ari Imana babanza gusukiraho amazi cyangwa se ibishishimuriza by'umuriro, ahubwo Imana yacu iraza upfa kuyitabaza. Iyo uyitabaje iragutabara, iyo uyiringiye ibana nawe. Ndagusabye n'ukuri wowe ukunyumva, garukiraho ubane n'Imana yo mu ijuru. Ni ya Mana uhamagara yanditswe muri Yeremiya ibice 33 umurongo wa 3, haravuga ngo ntabaza ndagutabara mwereke ibikomeye bikuruhije utamenya. Wowe ufite ikibazo, Imana irakubwiye ngo yitabaze iragutabara, ikwereke ibikomeye bikuruhije utamenya. Yitabaze gutabare, ikwereka abarozi bagombye kukuroga wari utazi. Yitabaze iragutabara, ikwereke bya bindi byagombaga kukwica utaruzi. Imana ikugiriye ibanga ngo yitabaze gutabare, ikwereke ibikomeye bikuruhije byari bikuri imbere utamenya. Mureke twumve ukuntu Imana yo mu ijuru itabara rero. Hano muri Daniyeli ibice 6 umurongo wa 17 turageza ku wa 19, twumve uko havuga. Wowe uri kunyumva ku isi, ndagusabye fata Bibiliya ijambo ry'Imana turebere hamwe muri Daniyeli ibice 6 umurongo wa 17, twumve ukuntu Uwiteka Imana ikiza abantu bayo. Kadusome mu izina rya Yesu. Aranditse ngo nuko umwami ategeka bajya kuzana Daniyeli bamujugunya mu rwobo rw'intare, ariko umwami yari yamubwiye ati Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Tukiri kuri uyu murongo, hanyuma abantu basiganaga bakavuga ati kuki muri gutera abandi mu rwobo, mufate Daniyeli nawe mumuterere mu rwobo. Icyo gihe bapinganaga n'Imana yo mu ijuru bashaka kugira ngo baramishe Daniyeli imana zitavuga, Imana Dagon, Imana. Haleluya! Dufite Imana ishoboye byose mu bigeragezo, dufite Imana itabura guseruka aho byacitse. Daniyeli bamutumye bashaka kugira ngo ahakane Imana yaremye ijuru n'isi, kugira ngo yambaze Imana Dagoni, za mana zitavuga, za zinda bisi bari kwambaza. Muntu uri kunyumva, ngusabye kuguma ku Mana ya Daniyeli. Hanyuma uyu Daniyeli ngo bamutumijeho bamutera mu rwobo rw'intare, kuko umwami Dariyo abo basirikari be. Haleluya! Reka dufatanyirize hamwe iri somo ryo muri Daniyeli ibice 6 umurongo wa 17 turasoma tugeze kuri 19. Reka dusome mu izina rya Yesu. Aravuga ngo nuko umwami arategeka bajya kuzana Daniyeli bamujugunya mu rwobo rw'intare, ariko umwami yamubwiye ati Imana yawe ukorera iteka iragukiza. Haleluya! Abanyumva haleluya! Imana ya Daniyeli nabo bari bazi ko ari Imana ifite imbaraga. Uyu mwami Dariyo bakimara kumutegeka kuzana uriya Daniyeli, bapimanyaga Imana ya Daniyeli bakagira ngo ni Imana itavuga, bakagira ngo ni Imana idakora, bakagira ngo ni Imana itagira imbaraga. Ariko Imana twizeye ntabwo ikoze isoni, Imana twiringiye nta muntu wayivaho, kuko ni Imana duhamagara amanywa nijoro ukabona iritabye ikaza. Ni Imana idakangwa n'ibinyuguri, ni Imana itabanzwa kugira ngo usuke
amazi cyangwa umuriro ku ngeri kugira ngo imana yacu yumve hoya, ahubwo ni imana wakura yo muri Yeremiya 33:3. Hano rero ngo umwami Dariyo bamaze kuzana uriya Daniyeli bahise bavuga ngo nibafata Daniyeli. Uyu Daniyeli baramuzanye mu by'ukuri akigera imbere y'umwami Dariyo, uyu ahita avuga ati rero Daniyeli nzi ko ufite imana, iyi mana ukorera ndabizi nubwo mfite abasirikari batabyumva, iri bugukize urugobo rw'intare, iri bugukize ziriya ntare. Oya haleluya! Nubwo babikoraga bazi yuko imana yari iri muri Daniyeli yari ifite imbaraga. Nkuko wowe uri kunyumva, waba ufite ikigeragezo runaka bari kugerageza imana ikurimo, waba ufite ikigeragezo runaka bari kugerageza buryo ki imana yagutabara, waba warasenze keshi, waba waravuze ngo ngenza imbere y'Imana, ariko ukaba ugifite ibicantege inyuma yawe, ukaba wari ugifite abakuvuga, abantu bakurakara akaba ari benshi bavuga ati ige wasenge yabonye iki. Ndagusabye humura, guma aho ngaho, Imana yaguteretse iraje izagusubiza babandi bagupinze bakiriho, izakugira neza babandi bagusebeje bakiriho. Ndakubwiza ukuri ko imana wiringiye ni imana ifite imbaraga, imana wiringiye ni imana idakoze isoni. Ndagusabye guma aho ngaho. Ijambo rikomeje kutubwira buryo ki uyu Daniyeli baramuboshye baramuzirika, hanyuma bamutera mu rwobo rw'intare. Reka dukomeze twumve mu jambo, twumve uko bimeze. Hano ngo maze bazana igitare bagikinga ku munwa w'urwobo, umwami ahomaho ikimenyetso cye bwite n'icy'abatware be, kugira ngo ibyo ategetse kuri Daniyeli bidahindurwa. Nuko umwami asubira mu nzu ye akesha ijoro yiraje ubusa, ntibamuzanira ibyo kumucurangira ntiyarushya agoheka. Imana itugirire neza. Hano mwumvise ijambo ry'ukuntu bafashe Daniyeli bamutera mu rwobo rw'intare, kandi muntu urukunyumva intare zari zishonje. Ukomeje wakumva ukuntu intare zari zishonje, ariko kuko Yesu Kristo ari intare nkuru. Haleluya, haleluya! Wowe wumva ko Yesu ari intare nkuru. Haleluya, haleluya! Yesu Kristo ni intare nkuru, intare yo mu muryango wa Yuda. Iyi ntare yabanje kujya mu cyobo mbere yo kugira ngo Daniyeli ajye mwa kiriya cyobo. Yaragiye ibwira za ntare zikoresha inama. Yesu Kristo w'i Nazareti, intare nkuru yo mu muryango wa Yuda, akimara kugera mu rwobo yagishije inama za ntare ntoya. Haleluya! Akimara kugeramo abwira intare ati murazi neza ko mushonje. Nibyo koko ndabizi murashonje, kandi njyewe Yesu ndi intare nkuru. Ababyemera haleluya. Hanyuma abwira za ntare ati ninjye ntare nkuru, none munyemerere mufunge iminsi 3. Ndabizi neza murashonje, mumaze igihe mutarya, ariko kuko ndi umwami wanyu, ndi intare nkuru kuri mwewe, munyemerere mufunge iminsi 3. Nyuma y'iminsi 3 nzabaha inyama muzarya, nimumara kurya inda zanyu zizahaga, kandi muzasigaza muzarya ibuzira herezo kuko muzamwanyumviye. Haleluya banyumva. Hanyuma intare zose zumvira intare nkuru ariyo Yesu Kristo umwami wacu. Hanyuma wa Yesu Kristo ahita asanga Daniyeli, aravuga ati humura narangije kukuvuganira aba bana na Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Aho Yesu yageze mu kibazo cyawe arakivuganira utari wahagera. Haleluya! Aho Yesu yageze haba mu bushomeri, cyawe ugiye gushaka akazi, abanza kugera ku bakuru ugasanga ya dosiye yayirangije, wahagera nta byinshi bakubaza kuko intare nkuru yabanje kuhagera. Haleluya, haleluya! Intare nkuru Yesu Kristo Nazareti, intare yo mu muryango wa Yuda, iyo yakuvuganiye nta muntu wakuvuguruza. Intare yakuvuganiye nta wakwica, iyo yakuvuganiye niwagira ubushomeri. Iyi ntare iyo yakuvuganiye wowe uri kubunana n'ukuri kw'Imana, yagera amadosi ikayihindura, kubera Yesu Kristo Nazareti ni intare yo mu muryango wa Yuda.
turakomeje rero. Hanyuma bafashe Daniyeli bamushyira muri rwa rwobo. Babandi rero b'abanyamahanga batazi Imana ishoboye byose bari bategereje kugira ngo bumve Daniyeli ari gutaka. Bari bategereje ngo bumve ukuntu Daniyeli aravuga ati ndekuye Imana. Ibyo bategereje ntabyo bumvise. Daniyeli akimara kuhagera, ijambo ry'Imana ryakomeje kutubwira buryo ki ngo bafashe igitare hanyuma borosaho. Bakimara korosaho ndetse ngo bashyiraho n'umukono w'umwami. Bivuga ngo ahantu hose hari agatobore ko Daniyeli agombaga guhumekeramo, basizeho icyondo kugira ngo zibashanyaguze kabisa. Kuko Yesu Kristo w'i Nazareti, intare y'umuryango wa Yuda, yabanje kugisha inama za ntare. Yazitegetse ngo mwantare mwe bamwe muryame, Daniyeli abajyameho impande zose. Abandi mumukikiza Daniyeli umwana wanjye, umukozi wanjye. Intare ziremera. Hanyuma izindi Yesu arazitegeka ngo namwe mumujyane mumworose kugira ngo hatagira imbeho imugeraho. Haleluya! Ababyemera, haleluya! Oh, haleluya! Imana yacu ni Imana ifite imbaraga. Imana yacu ni Imana itabeshya. Imana yacu ntiyagutererana mu rupfu. Sha Imana ni Imana. Ni Imana ishoboye byose. Nawe wibuke cyane hahandi ho byari birangiye. Hahandi ho byari birangiye hose ko atari kugukura, hose ko nanye ko batari kugukura. Ariko Imana Data yohereje Yesu, intare yo mu muryango wa Yuda, irahagukura. Ibuka mwana w'umuntu, Imana ntakitadukoreye. Tugaruke kuri Daniyeli. Igihe cyarageze rero bategereza ngo iminsi 3. Mwaya minsi 3 Daniyeli bategereza ko yataka ngo arapfuye, biraheba. Daniyeli rero yagezemo, intare ziraryama, Daniyeli nawe aziryamaho kuko Yesu yategetse. Haleluya! Oya, haleluya! Hanyuma Yesu arabwira izindi ngo mujye impande mu mutwikire. Intare zirumva kuko intare nkuru yari yavuze ariyo Yesu. Igihe kigeze, umunsi wa mbere Daniyeli asengera muri urwo rwobo. Umunsi wa kabiri arasenga. Umunsi wa gatatu ashima Imana. Aravuga ati Imana Data ushimwabwe icyubahiro kuko abanzi banjye aho bari bantegeye yuko ndakorwa n'isoni, ubaye Imana, ubaye umutabazi. Nguko wowe uri kunyumva, wowe uri kunyumva uri mu kibazo, ndakubwiza ukuri ko hari abantu benshi baguteze bazi yuko utararamuka. Hari abantu benshi bagukuje ku kazi bazi ko abana baragwara bwaki, bazi yuko urapfa. Ariko nukuri Imana ya Daniyeli yamukuye mu rwobo rw'intare ndetse nta n'igisebe. Ndakubwiza ukuri nozigeze zimushiraho n'igisebe. Ijambo ry'Imana haraho ryambwiye ngo ndetse intare nkuru ariyo Yesu Kristo yategetse za ntare ntoya kuri kata Daniyeli imukuraho n'itaka ryamugiyeho. Daniyeli iryo taka ryose intare ntoya yajyagira mukomba kugira ngo hatagira n'umwanda gumubonekaho kubera Imana twakurikiye. Haleluya! Haleluya abakozi b'Imana. Hanyuma muri ya minsi 3 hanyuma bajya kwegura cya kintu basize hejuru cyakibuye, bagiye kuengereza ngo barebe ukuntu zamutanyaguje. Abantu bisi nkuko baguteza iminsi. Hanyuma bagiye kureba basanga Daniyeli arimo ari guhimbaza Imana. Haleluya! Haleluya! Uri Imana ushoboye byose. Daniyeli yarari guhimbaza Imana ku munsi wa gatatu. Bazi neza yuko yapfuye, bazi neza ko Daniyeli yapfuye, bari bazi neza yuko uyu Daniyeli zanare zamushanyaguje. Hanyuma bakibona avuye mahimbaje Imana, umwami Dariyo nukomeza gusomura byumva yategetse kumukuramo. Hanyuma bamukuyemo, Daniyeli hagarara akomeza guhimbaza Imana murinzi intare kuko wa mwami wacu Yesu Kristo yari yavuze ati nyuma y'iminsi 3 murarya inyama muhage, muzazirya zibahaze, izindi muzajya murazikura. Yesu Kristo w'i Nazareti, intare yo mu muryango wa Yuda. Haleluya! Ni intare nkuru. Nyuma yaho Daniyeli akimara kuvamo, hanyuma umwami Dariyo yategetse guhambira. None umva Imana itabaye sha, Imana yatabaye. Buri wese arabimenye Imana yatabaye. N'abantu bose bakuvugaga baba baraho, ariko nukuri kaguhambirira bose bareba hanyuma ikagukorera. Haleluya! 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 Imana yo mwijuru iratabara.
Imana ya Daniyeli rero yamukuyemo ari muzima azahimbaza Imana. Nyuma yaho bahambiriye babandi bagambaniye Daniyeli babasuka muri rwa rwobo bashyiraho cya kibuye. Bakimara kubaswa muri rwa rwobo za ntare nyuma y'iminsi 3 Yesu yari yazitegetse bahise bagira barashanyaguza inyama z'aba bantu. Za ntare zirarya zirinegura rwose kuko Yesu yazihaye uburenganzira ati murye kuko nari nabahaye iminsi 3 yo gufunga mufungurire kw'aba bantu. Abadafite Imana muragoye, abadafite Imana muragoye kuko Imana yo mu ijuru nuyikurikira uzabona ibyiza byayo. Dufite Imana itabara. Wowe mupagani, wowe kwigaragura, ndakubwiza ukuri ngukundisha Imana yacu. Dufite Imana ishoboye byose ku buzima bwacu. Dufite Imana mu bigeragezo. Ndakubwiza ukuri wowe wakurikira Imana zitavuga, ngwino dukurikira Imana yatabaye Daniyeli, ngwino dukurikira Imana yatabaye uriya Yobu. Wibuke Yobu yari afite ibigeragezo nawe. Yobu yari afite ibigeragezo, yabanaga n'umugore we byiza cyane. Amacije guhura n'ikigeragezo sha umugore waramwanga, nkuko nawe wabukirimo umuryango wawe ukaba warakwanze, mugabo wakaguta ndetse n'umwana wakaguta. Ndakwinginze wo komeza usenga Imana. Yubaye ku Mana, Imana yo mwijuru irabyumva. Imana yo mwijuru iragutabara kandi ikagutabara izuba riva, ikagutabara hakiri ku manywa. Ndetse ndakubwiza ukuri ko niwemereye Imana ya Daniyeli, haleluya, izagutabara nkuko yatabaye Morodekayi igihe bashaka kumubamba mu mudugudu yari arimo, hanyuma bamwambika ikanzu. Haleluya, bamwambitse ikanzu y'ubwami igihe bashakaga kumubamba. Nyamara Imana yahari icyo yari yamuvuzeho. Baravuga ati muzane ya farashi nziza y'umwami akwiye kugendaho, bayishyiraho Morodekayi, hanyuma atambagizwa umurwa. Kandi muri babandi bashakaga kumubamba, wowe ugeragezwa garukiraho. Humura dufite Imana n'umwana wayo, humura dufite Imana ifite imbaraga. Mwumvise ukuntu uyu Daniyeli yageragejwe. Uyu Daniyeli yarageragejwe azira yuko yavuze Imana. Mbese wowe uri kuvuga Imana gute? Mbese uri gutinya kuzicwa? Uri gutinya kugeragezwa si? Uri gutinya si kuvugwa? Uri gutinya si kuvugwa yuko uri umurokore? Ndagusabye uri mu kigaragazo cy'uburwayi, uri hirya no hino, wapanze indege ariko urikwibaza ngo uzarihute. Ndagusabye bakumana yacu, dufite Imana ishoboye byose, dufite Imana y'inyembaraga, Imana ya hafi n'iya kure, ni Imana yacu bwite. Ntabwo ari data wacu ngo Imana Jehova Jire, ni Imana data, ntabwo ari data wacu. Haleluya. Aho uri hose ndagusabye guhagarara kigabo, ndagusabye kwiringira Imana yacu. Iyi Imana ni Imana idatererana bayo. Iyi ni Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Nubwo aba bakozi b'Imana ba mbere batubanjirije, bamwe babaciye ibihanga, ba Petero, abandi bicishwa amabuye, ariko ntibigeze bahakana Imana. Wibuke Meshake na Abedenego babatereye mu tanura ry'umuriro bazira kuvuga Imana yo mu ijuru. Shaho bakigeramo babatereye mari batatu, hanyuma babona uwakana umwana w'Imana Yesu Kristo ari kumwe nabo. Haleluya, haleluya. Mwijuru hari Imana itagutererana mu bibazo. Mwijuru hari Imana itareka ngo utwikwe cyaho. Iyo yabishatse gutabara bose babireba, iyo yabishatse irabikora, irabikora. Wowe rero ubona umazije kubona ikigeragezo, wumvise kinutse, reka kinuke. Imana ibitegeraje ngo ibigeragezo urimo binuke. Ntabwo byari byanuka kuba utari watabarwa. Imana ntabwo yabuze itike cyo kuza kugutabara. Imana ntabwo yabuze itike cyo kugukuramo iyo sonde urimo. Ndakubwiza ukuri ngo nubwo uri muri sonde, Satani yaragusabye muntu uri kunyumva uri ku bitaro, uri kunyumva shahu, ndagusabye guma ku Mana. Imana yo mu ijuru iri hejuru y'abaganga, Imana iri hejuru y'abadogiteri. Uyu ni dogiteri w'abadogiteri. Garukira usenga Imana, garukiraho hahandi dogiteri atagera, hahandi mu bubiko bwe hatagera. Mwijuru hari dogiteri ufite ububiko buzima. Garukiraho senga Imana. Ndazi neza ko dufite Imana y'inyembaraga. Abemera Imana y'inyembaraga, haleluya, haleluya. Abemera Imana y'inyembaraga, haleluya, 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 haleluya.
abemera imana y'inyembaraga ushinge kubyo yakoze ushinge kuri bya bindi na bya bindi cya karongo ibukuru kubyara cya karongo ibuka shahu cyagihe kigihe wari warabuze urubyaro imana umwijirira guha umwana cya karongo naho dufite imana y'inyembaraga dufite imana ishoboye byose ibuka shahu warabuze akazi imana umwijirira bikora ibikorera kwiyubahisha ibuka dufite imana y'inyembaraga urukunyumva nukuribuka rwa rubavu ikintu cyaje kikakubitamo shawe imana y'inyembaraga yarahabaye suko rati imana wo mwijuru yari yarakwanze cyangwa ngo ikwibagirwe ariko yarahabaye ibuka cyangwa warabuze inzu yo kubamo imana wo mwijuru yarahabaye ni imana y'inyembaraga imana yakije Daniel mu rwobo rw'intare komeza uyizere nubwo umurwayi wawe arembye wo komeza wizera imana y'inyembaraga nubwo wabuze akazi mwana w'umuntu we imana wo mwijuru kugarutseho humurije kuguha akazi wowe ufite ikibazo cy'amabanke wowe sha ufite ikibazo cy'amadeni ya banke ayinda gusabye humura icyo kigeragezo cyawe kibanze kinuke imana iraje ibigenze neza iraje kwishurire mana yigeze kunyishyurira ideni muntu rukunyumva mana yigeze kunyishyurira ideni twe dufatanyije iwacu baradwaye akarima icyo gihe ndi muri koperative baza kugatwara ariko nzenzima nambwira ngo nje kubigenza neza nasangaga bamanitse amatangazo yo kugurisha kuri cyamunara imana nyise nzirambwira ngo uko bayamanitse niko nzayamanura imana yanyishyuriye ideni ntazi uko bigenze muntu rukunyumva nukuri guma usenga imana twakurikiye ni imana ifite imbaraga imana twakurikiye nuyizera ibyo byose bikuruhije irazi bibohore ufite ikibazo kindi umaranye imyaka 5 imana nukuri ni imana y'inyembaraga ngukundishije imana iri hari abana amadeni ngukundishije iyi mana yo mwijuru yakuye Daniel mu rwobo rw'intare yakuye Meshake na Abedenego mitanura ry'umuriro garukiraho wemerera imana iyi ni imana ishoboye byose ishoboye kukubohora reka kuvuga ngo inzara humura mwijuru hari imana ikizinzara haleluya ibuka cyagi burara ibuka cyagi ushaka kazuka kabura ariko imana yarahabaye wowe uri muri Amerika ibuka cyagi uri mu nkambi imana ikumbwira ngo wari mu nkambi wabura inshuro 3 shahu waruzi neza yuko utazongera kurya ngo usigaze ariko isa tuvugana uri muri Amerika urugutoba amafaranga ariko imana iri kumbwira ngo wibuke dufite imana y'inyembaraga wabonye imana y'inyembaraga mu buzima bwawe wabonye imana y'inyembaraga mu bibazo byawe imana yo mwijuru rero ikishaka nukugira ngo uyiturize imbere hanyuma uyikundisha abandi bafite ibibazo ubabwire ko mwijuru hari imana itabara oya haleluya wowe ufite ikibazo cy'uburwayi ndakwifuriza gutera haleluya 7 ahantu uri hose zitere zirabohora iyo myuka mibi yakarandiri wawe mu rugo irabohora iyo myuka mibi yakarande y'inyatsi wawe reka tuzifatanye tuzitere izo haleluya awuri hose utere haleluya uri mu mbaraga reka tuzitere haleluya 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 oh haleluya uri mu mbaraga imana yo mwijuru irazibohoza ibyawe binyure muri haleluya kuko iyi haleluya ngubwira igeri kuzimu igaca abadayimoni bari baje kugusenyera igaca abadayimoni amaguru n'amaboko babandi bari baje kugira ngo baguteze ibigeragezo ariko aho uri hose dufatanye guhimana icyubahiro kuko Uwiteka imana ibohoye ibyawe oya haleluya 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 imana yo mwijuru ibohoye ibyawe kubwizo haleluya iteye wibuke cyaho imana yacu inyembaraga yibuke n'ukuri hahandi muri Uganda waruri uyibuke wibuke neza yuko hari icyo yakoze kaba yaragupandishije indege wowe uri muri Canada ibuka sha ibuka urukubura n'icyurya urukubura uko wabigenza imana ikakubwira ngo nzakujyana hanze niyabikoze iyo ni imana y'inyembaraga wibuke ndabyabindi yakubwiye ikakubwira kizagwa amafaranga ukibaza ahantu bizanyura ariko kuko imana itabesha niyabikoze ni uri muri Canada ni imana y'inyembaraga rero ya mana ya Daniel oya haleluya
haleluya. Imana y'inyembaraga ifite imbaraga. Imana y'inyembaraga iteguye gukora byinshi ku buzima bwawe. Wowe uri kumbona kuri iyi kamera, dufite Imana y'inyembaraga, Imana ishoboye byose. Waba uri ahantu rero ubona yuko ibintu byacitse mu ruhande rwawe, waba uri kwibaza ngo uzabaho gute, natwe ubwacu ndakubwiza ukuri, nubwo wabaho ukabaho ukavuga ngo ntuzakurikira Imana, Imana izakomeza kwitwa Imana. Natwe ubwacu twahuye n'ibigeragezo, ndakubwiza ukuri njye ubona kuri iyi kamera izatuvugana. Imana yampaye amasezerano menshi, yansezeranyije inzu, insezeranya imodoka, insezeranya ko nzajya nkasigaza. Ibyo byose ndabitegereje kuko nzi ko Imana y'inyembaraga izabikorera kwiyubahisha. Oya haleluya. Imana izabikora kandi izampa n'indishyi y'akababaro kuko nayikoreye keshi, kuko nemeye nkayikorera. Nubwo ubona ukambona kuri iyi kamera, Imana iraduhishe. Icyo nkundira Imana yo mu ijuru ni umugabo. Imana iraduhisha. Imana rwose ntabwo yemera yuko bagusoma plaque hirya no hino. Bagomba kukubona bakakubonamo amafaranga. Ugomba kwihagarara ahantu uri hose kugira uheshe Imana yo mu ijuru icyubahiro. Oya haleluya. Ugomba kureba ukavuga ati mu ijuru bwo hari Imana, kanange nerekane ko mu ijuru hari Imana ifite amafaranga. Ndakubwiza ukuri ngo izatuvugana, tuzakorera Imana, haba mu bibazo tuzayikorera, haba mu mvura cyangwa se mu zuba tuzayikorera. Kuko nutayikorera wowe, Imana izitwa Imana. Nzi neza yuko izaduhinza kandi ahantu heza. Yambwiye yuko nzajya kuvugira Imana no hanze y'ibihugu by'u Rwanda, haba muri Amerika, Canada, hirya no hino nzayivugira. Byange bigehe rero, Imana mu ijuru nzayikora kandi nayo izampemba. Imana yacu iravuga igasohoza, ni Imana ishoboye byose. Kandi nabonye n'ikimenyetso rwose simusiga. Imana yo mu ijuru yaravuze ngo nzakwicazanya n'ibikomangoma. Ikimenyetso cya mbere nabonye nuko muri Amerika arabampamagara tukavugana. Shaho ndakubwiza ukuri ngo dufite Imana y'inyembaraga. Muri Amerika nta muryango mfiteyo, Canada ntawo, ariko bajya bampamagara ati dufashe gusenga. Nta mafaranga mfite wo mbona muri kamera, nta nzu mfite, mbese no kujya tujya kubera Imana. Ariko ibyo nukuri ndi kubyirata kubera namenye Imana, ndi kubyirata kubera Imana mu ijuru yabaye hafi yanjye, irampishe. Ndebe sindi umugore mubi, ariko nubwo ibyo byose ubona bindiho, ntabwo mbigaragaza kuri buri wese keretse muri quartier dutuyemo. Ndakubwiza ukuri rero, wowe ufata Imana yacu nk'Imana y'inyembaraga, nukuri Imana nayo izaguhemba. None woweho wibuke ibya bindi yagukoreye, ujye ufata ikaramu cy'akarongo, uzajya uravuga ati Imana yo mu ijuru mbere, Imana y'inyembaraga. Oya haleluya. Imana yabaye Imana y'inyembaraga muri bya bibazo. Wibuke urukubyara warugiye gupfa, wibuke baziritse inda yawe abatekinisiye bashitani. Imana yo mu ijuru iza kukuzitura nk'Imana, ubona umwana muzima nawe uriho. Washinja Imana iki? Wibuke impanuka yabaye, kutacitse amaguru, waravunitse yego, ariko Imana kurinda gupfa. Imana yo mu ijuru ni Imana y'inyembaraga. Nyemerera rwose dufatanye gushima, dufatanye guha Imana icyubahiro aho waba uri hose. Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro. Mbese mu ruhande rwawe Imana yo mu ijuru yakubereye Imana y'inyembaraga? Mbese mu ruhande rwawe hari icyo wayishinja? Ushingiye kuba wari waraburaraga, abenshi baburaye 3-4, shaho kujya ugasigaza, nawe wahari hirya waruri mu nkambi hari Uganda. Imana yo mu ijuru yarangiye ngo nzakugire ngo wibuke ukuntu waburaye, wibuke ukuntu wajyaga gukorereza, hanyuma ikakubwira ko izakwambutsa, kandi yuko uzajya mu ndege ikaba yarabikoze ikakujyana muri Amerika, abandi bakaba bari hariya muri Canada. Nukuri sura kuryo gasigaza. Iyo ni Imana y'inyembaraga ya yindi yo mwavuganye. Ni nayo mpamvu rero ugomba gufata ikaramu gacyakarongo mu mwaka wose cyangwa mu myaka ingayishize, urebe icyo Imana yagukoreye, ucyakarongo, hanyuma uhereze Imana icyubahiro aho uri hose. Ndabashimye cyane rero abazi yuko hari icyo Imana yabakoreye, abazi yuko Imana yabatabaye. Mujye mushima Imana yo mu ijuru, Imana Data wa twese,
dufite Imana ishoboye byose ku buzima bwacu, haba mu bushomeri Imana izatubera Imana, haba mu bibazo Imana yo mu ijuru izakomeza itubera Imana. Nagusabye kwihangana rero, ufite ikigeragezo cy'uburwayi nawe ufite ikigeragezo cyo kurwaza, wowe uri muri bomboni, nukuri pe ni ibyuma byakozwe n'abana b'abantu, ariko nje kukubwira ko mu ijuru hari Imana. Humura gweri isatu murambuye ikiganza mu izina rya Yesu, nakire kandi ahumeka umwuka wa originali w'Imana yahaye abantu bayo. Haleluya! Imana imuramukijije mu izina rya Yesu, kandi ndakubwiza ukuri ko uzashima Imana. Wowe ufite umurwayi hirya no hino aho muri hose ndabasetsa, turazi neza yuko Imana yacu ari Imana ifite imbaraga. Nimugubwe neza.